Uno mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugezemo no mwanya twishimira no mwanya tumenyereye kandi no mwanya twunguka uyu mwanya turunguka kuko ijambo ry'Imana ryatwigisha ijambo ry'Imana ryatwigisha kandi muri ubu buzima duhora twiga kugira ngo umuntu abeho neza muri ubu buzima nuko yiga nuko agira ibyo amenya kandi noneho ibyo amenye bikamufasha atari ukubimenya gusa atari ukuvuga ngo numvise ibi ahubwo bikanagufasha kuko aburya abantu biga n'ubundi no mu buzima busanzwe uriga kugira ngo ibyo wize uzabikoreshe no mu buzima busanzwe uwize imyuga akajya gukora iby'imyuga uwize kwigisha nyine akajya kwigisha uwize ubuganga akajya kuvura abantu uwize ubwubatsi akajya kubaka uwize iby'ubuhinzi akajya gufasha abandi mu by'ubuhinzi uwize ibintu nk'ibyo noneho rero no mu ijambo ry'Imana iyo twiga nk'uku bisaba ngo ibyo twize nabyo tubikoreshe mu buzima tubikoreshe mu buzima busanzwe ndetse no mu buryo bw'umwuka cyane mu buryo bw'umwuka biratwubaka bikadukomeza muri uru rugendo bikadutunga Imana itugirire neza. Ijambo ry'Imana rero ndarikunda kandi namwe mbashishikariza kurikunda kuko ni byiza. Turiga kandi tukamenya kuko bo hari bamwe babirambyemo hari abandi bagenda baza bashasha ni byiza ariko ijambo ry'Imana uko turirambamo rigenda riduhindura niko ijambo ry'Imana rivuga tuva mu bwiza tujya mu bundi kugeza igihe Yesu azaza tugeze ku kigero gikwiriye rero ndabashishikariza kutajya muguma ahantu hamwe ngo wumve wagumye ahantu hamwe ntacyo wiyungura ntacyo yingura mu ijambo ry'Imana tugenda twunguka kubera ko ndabyibuka nkikizwa nyakira Yesu mu bugingo bwanjye nkijya mu rusengero bikiri bishasha nabaga mfite isoni zo kuba navuga mu ruhame no guhaguruka ngo shime Imana ntibyakundaga no guhaguruka ngo ntange icyifuzo kandi nyifite ntibyakundaga ariko noneho kubera kumenyera mu bintu by'Imana no kwigishwa ngenda nkura umwuka wera anza mu mwuka wera mfasha mu mwuka wera nyubaka kugeza ku kigero cyiza Imana ishimwe mbishimira Imana ko nagiye nkura mu buryo bw'umwuka nkakura mu by'agakiza nkagenda nkura mu by'umurimo w'Imana kugezaho nanjye noneho numva ko ngomba kuvugira Imana urumva ni ibintu bishimishije ibyo rero nicyo mbifuriza gukura mu by'Imana kugera ku rugero noneho nawe ubwiriza abandi niko Yesu yavuze ajya gusubira mu ijuru yabwiye intumwa ze n'abigishwa arabwira ati nimugende mu mahanga yose mubwirize abantu ubutumwa bwiza hanyuma bazihana bakemera muzaba batize iyo bamaze kwemera bakabatizwa barigishwa iyo bamaze kwiga bakamenya bakagera ku rufatiro rukwiriye nabo baragenda bakavuga nicyo Yesu yashakaga ko abantu bavuga ubutumwa bwiza bugakwira ku isi hose ntabwo nizeye ko abantu ariko babikoze ntabwo abantu ariko babigenza abantu baradeviye bagiye mu bindi ariko misiyo ya Yesu yari iyo kubwiriza abantu bakihana bakaza tukababatiza bakihana bakatura tukababatiza bakakira Yesu barangiza bakigishwa bamara kwigishwa no kumenya nabo bakigisha abandi Imana idufashe mu Bisirayeli bwoko bw'Imana Imana yabahaye amategeko icumi ibaha n'amateka n'amabwiriza n'ibyinshi cyane bakajya babyigishwa nani ariko Imana ibaha inshingano zo kujya babyigisha bakabyigisha abana babo nabo ngo bazabyigisha abana babo nabo babyigisha abana babo n'abandi babyigisha abana babo nuko ngo guhora biga
kugira ngo bitibagirana. N'ijambo ry'Imana ni uko guhora ryigishwa, tukaryigisha, tukaryigisha abana bacu bakarimenya, nabo bakazaryigisha abana babo bakarimenya, abana babo nabo bakabyigisha abana babo. Nicyo Yesu ashaka, guhora twigisha ijambo ry'Imana. Imana idufashe. Hari ijambo ry'Imana rero Imana yampaye, ngira ngo tuganire mu minota itari myinshi. Ni ijambo ryiza. Reka dusenge. Imana turagushimye kuko umwanya mwiza uduhaye wo kumva ijambo ryawe. Reka imbaraga zawe zururuke, umwuka wera azatwigishe, atwigishe kumva no kumvira no gushyira mu bikorwa iby'ijambo ryawe. Nciye bugufi nk'umukozi wawe Mana, ntaba ari njye, ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe ryo shyirwa hejuru. Ngaho bwira ubwoko bwawe icyo ushaka kubwira. Mwami, ni ukuri mu gihe nk'iki tuyoborwe no kukumvira. Urakoze mutanga bugingo. Ngaho icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ry'Imana turisoma muri Yesaya igice ni cya 12, turahera ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa gatandatu. Reka tuwasome mu izina rya Yesu. Mutwe amagambo haranditse ngo Uwiteka ashimirwa imbabazi agirira abantu be. Uwo munsi uzavuga uti Uwiteka, ndagushimira yuko nubwo wandakariraga uburakari bwawe bushize ukampumuriza. Dore Imana niyo gakiza kanjye, nzajya niringira ne gutinya, kuko Uwiteka Yehova ari we mbaraga zanjye n'indirimbo yanjye, agahinduka agakiza kanjye. Nicyo gituma muzavomana ibyishimo mu mariba y'agakiza, kandi uwo munsi muzavuga muti nimushime Uwiteka, mwambaze izina rye, mwamamaze imirimo ye mu mahanga, muvuge yuko izina rye rishyizwe hejuru, muririmbire Uwiteka kuko yakoze ibihebuje byose. Ibyo nibyamamare mu isi yose. Wa muturage w'i Siyoni we, shyira hejuru uvuge cyane, kuko Uwiteka wa Isiraheli ari hagati yawe akomeye. Haleluya. Iri jambo ni ryiza. Iri jambo riravuga gukomera kw'Imana, riravuga gukomera k'Uwiteka, riravuga k'Uwiteka agira neza. Kandi birakwiye ko tuvuga imbaraga z'Imana, birakwiye ko tuvuga gukomera kw'Imana, birakwiye ko tuvuga imirimo ikomeye akora. Imana irakomeye. Imana ishimwe. Imana idufashe cyane. Uwo munsi uzavuga ngo Uwiteka ndagushimira yuko nubwo wandakariraga uburakari bwawe bushize ukampumuriza. Imana yacu ifite kugira neza kwinshi. Imigambi yayo ni myiza kuri twe. Ibyo tujye tubibwira abantu ngo ntabwo yarakarira abantu iteka. Oya, ntabwo gahunda y'Imana ari yo kuturakarira igihe cyose. Oya, nubwo tuyibabaza, nubwo tuyikosereza, nubwo ari Imana ihana, ni Imana ifuha, ni Imana irakara, ariko umugambi wayo ku bantu ni imbabazi. Imana dusenga igira imbabazi. Imana idohora. Imana ikihora izamba. Imana idukunda urukundo rwinshi. Nubwo tutari beza, ariko Imana iradukunda. Mwene data, nagira ngo gutangariza urukundo rw'Imana. Nagira ngo gutangarize ko Imana ari urukundo. Ntabwira ko ari igihe cyose. Oya, irigarura. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Bayiringira Imana, mukomere. Abakunda Imana munezerwe. Imana igira imbabazi nyinshi. Imana igira urukundo rwinshi. Imigambi yayo ni myiza kuri twe. Twahisemo neza. Ibi bijye bitunezeza. Abiringira Imana, bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, bakoze iby'Imana. Imana igira imbabazi. Imana igira urukundo. Ntabwo z'ibihuri gucamo. Ntabwo z'intambara uri kurwana nazo. Ntabwo z'umusozi uhagazeho. Ariko icyo mutangariza ni uko Imana igira imbabazi. Imana igira urukundo. Niwihebe, ntucike intege, nawe urwaye komera. Imana iradukunda.
ibyo uri gucamo ntabwo mbizi. Icyo nzi ni kimwe, nuko Imana ari urukundo. Icyo nzi ni kimwe, nuko Imana itakubabaza. Oya, icyo ndakizi. Duhagarare ku musozi wo kwiringira Imana. Hagarara ku munara wawe usenge. Urindire Imana mwene data. Rindire Imana mu kwizera, rindire Imana mu gusenga, rindire Imana mu gukora imirimo myiza, rindire Imana mu kwikorera, rindire Imana mu kwihamya. Imana igira neza. Ubuhamya ni bwinshi bwawe yagirira neza, kandi banyuze mu bikomeye, bakaba ari abagabo bakomeye bo guhamya ubuntu bwayo, barahari benshi. Nawe mwene data, kuri uwo musozi uhagazeho, ihangane, uzatabarwa, bose babireba. Imana ishimwe, uzatabarwa bose babireba. Imana itugirire neza. Naho wanyura mu bishaririye, naho wakumva umutima wawe ugeze ahantu kumva urababaye, ariko humura, umunsi umwe muzaririmba indirimbo z'ishimwe, umunsi umwe uzahamya. Ijambo ry'Imana niko ritubwira ngo Uwiteka ashimirwe imbabazi ze agirira abantu be. Iyi ni Imana itugirira imbabazi, ikatureba, ikatwitegereza, ikabona ko yaturemye mu mukungugu, ikabona ko turi abanyantege nke, yaba ikabona ishyaka dufite na none, ikabona intambara turwana ko tuzirwana mu gukiranuka, ikabona ibibazo duhura na byo ko tubinyuramo mu kuyiringira. Ibyo irabireba, humura. Icyo usabwa gusa ni ugukiranuka, icyo usabwa ni ukuyiringira, witandukira, wigambirira nabi, wishaka kwihorera. Oya, hagarara mu murongo umwe, iyi Imana izakwereka agakiza kayo. Jambo ry'Imana niko ryavuze, Uwiteka niwe mbaraga zanjye, niwe gakiza kanjye, aduhindukira agakiza uko byamera kose. Mu biturwanya, mu bitugora, Uwiteka araza agahinduka agakiza kacu, akadukiza. Imana ishimwe. Ngo dore Imana niyo gakiza kanjye, nzajya niringira, ne gutinya, kuko Uwiteka Yehova ari we mbaraga zanjye n'indirimbo yanjye, agahinduka agakiza kanjye. Uwiteka niyo gakiza kacu, niwe udukiza. Ngo niyo gituma muzavoma n'ibyishimo ku mariba y'agakiza. Haleluya, tuzavoma n'ibyishimo muhumure. Imana ishimwe. Ngo kandi uwo munsi muzavuga muti, nimushimire Uwiteka mwambaze izina rye, mwamamaze imirimo ye mu mahanga, muvuge yuko izina rye rishyizwe hejuru. Zina ry'Imana tugomba kurishyira hejuru, tukamamaza imirimo itangaza yadukoreye. Ubuhamya burahari, bifatika birahari, ibyo Uwiteka akora birafatika. Hari benshi yabikoreye, hari abari kubikorera, hari abazabikorera. Ntabwo arambirwa kutugirira neza, migambi ye ni myiza kuri twe bene data. Turavuga imbabazi z'Imana, turavuga Imana agakiza kacu, turavuga gukomera kw'Imana. Imana itaturakarira iteka. Imana ishimwe, Imana yumva gusenga, ikadukiza amakuba, ikadukiza ibyago, ikadukiza ibyorezo. Haleluya, Imana ishimwe, ikadukiza ibyorezo, ikabikuraho abantu bagatekana, babonaga ko bikomeye. Iyi ni Imana y'agakiza kacu, muhumure. Imana ishimwe. Ngo mwamamaze imirimo ye mu mahanga, muvuge yuko izina rye rishyizwe hejuru. Muririmbire Uwiteka kuko yakoze ibihebuje byose. Ibyo ni byamamare mu isi yose. Hari ibyo twavuga, hari ibyatuma twamamaza Imana mu mahanga yose, hari ibyo yakoze bifatika, hari ibyo yiteguye gukora. Twe tuyiringire, tuyiringire, tugumane ibyiringiro, twumve ko itubereye maso. Iriho kandi irakora, Imana iriho kandi irakora, ikora ibirenze ibyo dutekereza. Ni nayo mpamvu yitwa Imana. Ni Imana ihindura ibyanze guhinduka, ni Imana ikora ibidashoboka bigashoboka, ni Imana
rigena ibihe iyo mana iyo tuyiringire bene data tuyiringire tujya tubwa gukora kwayo twamamaza imirimo yayo mu mahanga yose tuyivuge twagutinya hari abantu batinya kuvuga ibitangaza by'Imana bagatinya kuvuga ibyo yabakoreye bivuge irakomeye ihumura izakurinda Imana ishimwe Imana yo kuvuga ibigwi Imana twarayibonye Imana twabonye gukora kwayo bene data Imana iturinda amajya n'amaza Imana ihagararaho rukomeye ikarurwana Imana iburizamo imigambi ishakura ku buzima bwacu twe tutabizi turaryama tugasinzira tukizigwa kubera ko itubereye maso iyi ni Imana itubereye maso atari irinze umudugudu abarinzi babera maso ubusa atari yubaka ingo bakaba bubakira ubusa atari yubaka imiryango yacu imiryango yasenyuka mureke twubakire ku Uwiteka niwe uzatwubakira ingo niwe uzaturera abana haleluya Uwiteka nyiringabo iryo niryo zina rye Imana ishimwe tumwiringire tumwikomezeho ibyacu byose tubimwegurire azabigenza neza Imana idufashe Imana itugirire neza ngo wa muturage w'Isiyoni we shireje uruvuge cyane kuko Uwiteka wa Isiraheli ari hagati yawe akomeye haleluya Uwiteka twiringiye arakomeye twiringira Imana ikomeye Imana twiringira akomeye Imana ikora ibitangaza Imana nyiribihe Imana itareba nk'uko abantu bareba Imana itarobanura ku butoni mu mahanga yose uko ijya gukiranukira mwemera aho mwayikunda cyane Uwera wa Israheli arakomeye ni Imana ikomeye tumuvuge ni Imana igira neza tubihamye ni Imana ikora ibitangaza tubivuge haleluya ntabwo tuzaceceka Imana tuzayivuga neza aho tuzagera hose mu mahanga yose tuzamamaza izina rye irakomeye Imana ya Israheli irakomeye haleluya tujye tuyivuga tuvuge gukomera kwayo tuvuge imbaraga zayo tuvuge imbabazi zayo nyinshi zituma tudashiraho Imana ifite imbabazi nyinshi haleluya Imana ishimwe bene data iri ni ijambo ry'Imana kuvuga imbaraga z'Imana kuvuga gukomera kwayo irimo n'ibitangaza yakoze ibyo yiteguye gukora ni byinshi bene data Imana idufitiye byinshi mu kiganza cyayo hari n'ibyiza gusa Imana ishimwe Imana ishimwe mu biganza byayo hari n'ibyiza gusa ndabibona ndabibona mu buryo bw'umwuka Imana idufitiye ibyiza ibyiza biri imbere data mushikame gusa mushikame ku Mana bene data Imana ibaho umugisha navuga gukomera ku Imana navuga imbaraga zayo ibyo Imana byarandenze ibyo Imana birandenga numva nayivuga kandi koko nzayivuga ko nzagira hose bikemera nzavuga gukomera kwayo iryo nanjye nararitanze n'isezerano nayihaye Imana yampa amasezerano menshi igenda iyasohoza nanjye navuga ko nzayivuga neza nkayamamaza kubera ko irakomeye Imana ibaho umugisha turi kumwe hano mu rusengero Imana ibaho umugisha bazadukurikira kuri Kwizera Yesu TV ni ukuri twese Imana igi itwereke imbaraga zayo no gukomera kwayo mu izina rya Yesu reka dusenge Mana turagushima ko ukomeye uri hejuru ya byose Mana witwa Yehova uri gitangaza Imana igena ibihe Imana ihindura ibyanze guhinduka Imana ikora ibyo tutatekerezaga Imana ishobora byose Imana ibera hose icyarimwe Imana izi byose Imana yumva Imana itarobanura ku butoni Mana turagushima uri hejuru ya byose mbabazi zanjye zituma tudashiraho Mana urukundo rwawe ruratuzengurutse uri hejuru ya byose urakomeye turagushimira ijambo ryawe ryiza utubwiye mwami ritwibukije gukomera kwawe ritwiyukije imbaraga zawe ibyo tujye tubihagararamo tubigenderemo kubera ko turi mu Mana ikomeye
kandi ibyo yibwira kutugirira ni byiza. Haleluya, Mana ushimwe. Urakoze rero kubwira ijambo, reka bazabyumva bose bazasubizwe mu imbaraga, bazabone gukomera kwawe, kandi benshi nyine ujye ubakorera ibikomeye kugira ngo bahamye, bahamye izina ryawe. Urakoze rero, ngaho icyubahiro cyose kibi cyawe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sinzi.